Iyi ni Sky TV Rwanda nje nitwaye MD Drisa. Uyu munsi je kukwereka uburyo umurambo wa George Floyd wahawe icyubahiro mbere yo gushyingurwa. Ibikorwa byose byo guha icyubahiro umurambo wa George Floyd byabereye muri North Central University. Iyi akaba ari university iri hafi y'aho George Floyd yari atuye, akaba ari naho yakoreraga ibikorwa bye bya buri munsi. Bimwe mu bintu byagiye biranga uyu muhango ni uko abantu benshi bagiye bagaragara hanze bafite ama banners baciye bugufi buri wese avuga ijambo riri ku mutima we, mu rwego rwo kwerekana uburyo bakozwe n'urupfu rwa George Floyd nanone no gusezera mu cyubahiro umurambo wa George Floyd. Nk'uko mubibona ntibyari byoroshye ko buri umwe yinjiraho umuhango nyirizina waberaga. Niyo mpamvu abantu bamwe bateraniye hanze mu rwego rwo kwifatanya n'abandi bose bakozwe ku mutima n'urupfu rwa George Floyd. Nanone cyongeye kubaho, imodoka itwaye umurambo n'izari ziyerekeje mu gihe zari zigiye kwinjira hari bubere umuhango nyirizina, hagaragaye abapolisi bapfukamye mu rwego rwo guha icyubahiro umurambo wa George Floyd. Iki gikorwa cy'abapolisi cyo gupfukama kiri kugenda kigaragara kenshi mu rwego rwo kwerekana ko babajwe cyane n'igikorwa cyakozwe n'umupolisi mugenzi wabo. Bamwe mu bashyitsi b'imena bari bare twavugamo nka Jacob Flay, uyu akaba ari meya wa Minneapolis, wagiye umwumva kenshi dore ko ari nawe uyoboye aka gace y'amahano yabereyemo. Yaje kugaragara muri uyu muhango apfukamye imbere y'isanduku y'umurambo wa George Floyd n'agahinda kenshi bigaragara ko nawe yakozwe ku mutima n'urupfu rw'uyu mugabo. Dore ko igihe yari apfukamye imbere y'isanduku y'umubiri wa George Floyd yananiwe kwihanganarira cyane, bigaragaza ko igikorwa cy'uriya mupolisi cyamubabaje bidasubirwaho. Hari hari n'ibyamare bitandukanye nk'umunyarwenya Tiffany Haddish na Kevin Hart nabo bari bitabiriye uyu muhango, ndetse n'umuraperi Ludacris ni umwe mu bari bitabiriye uyu muhango wo gusezera no guha icyubahiro umurambo wa George Floyd. Umuyobozi wa North Central University mu rwego rwo kugira ngo George Floyd azakomeze kwibukwa, batangije ikigega kizajya gifasha kikanatanga scholarships. Izo scholarships zizajya zifasha abantu mu kwiga bari mu bice bitandukanye by'isi. Icyo kigega kikaba cyitwa George Floyd Memorial Scholarships. Akaba yanatangaje ko icyo kigega kimaze kugera amasaga 52,000 by'amadolari ya Amerika. Nanone ikindi kintu cyatangajwe muri uyu muhango ni uko umunyamuzika Kanye West yatanze agera kuri 2,000,000 z'amadolari ya Amerika mu rwego rwo gufasha umuryango wa George Floyd, dore ko asize umugore n'abana. Nanone Mayweather yemeye gutanga ubufasha bushoboka bwose kugira ngo umuhango wo gusezera George Floyd uzagende neza, dore ko umuteguro wose wo gusezera ku mubiri wa George Floyd uri ku mufuka w'uyu mukinnyi w'iteramakofi Mayweather nk'uko yari yarabyiyemeje. Nanone mu gihe uyu muhango wari urimo urimbanyije, umwana wa George w'umukobwa byagaragaye ko ari umwana washenguwe cyane n'urupfu rwa se. Igitangaje ni uko ari umwana muto w'imyaka 6, gusa byagaragaraga ko asobanukiwe neza ikiri kujya mbere, dore ko uyu mwana muto w'umukobwa yaje kuvuga ko papa yamukundaga cyane kandi ko igihe kinini yakundaga kuba muri hafi. Rero nyuma y'uko aya mahano abayeho, yahise asobanukirwa neza ko papa we yasezeye isi atazongera kumubona na rimwe.